Mpuhwe. Muturutse Tanzania mutavuga rumwe na Kikwete, Abanyarwanda barabirukana. Ariko buretse gato. Kumpagaritse se kandi nari Oya. mpagurukije imodoka muri rond-point ngo dutembure aho bigeze? Ndagira ngo utibeshye umuhanda Kikwete. Waretse ukanyandikira maze gukosa aho kundeba ngo ubone ko ngiye PV kukuba. Nayiguhaye rwose. Okay. Ye, kereka nusobanura Kikwete igihe yategekeye n'igihe yaviriyemo. Ubwo nari nkomeje. Okay, sawa. Kikwete agira atya, Abanyarwanda barabirukana. Inkurundura ya Kikwete twese hano twarayumvise, abatarayumvise wenda tuzongera tuyibibutse. Igihe tutaragira dutya nayo hashizeho iminsi biba byikojeje kwa Kaguta Museveni Bugande. Yego. Ivumbi riratumuka mu gishanga turumirwa. Urumva amazi ahari arakama, ibyo bibaho. Mu gihe i Bugande dutangiye, abantu batangiye kwita abandi ba nyirase wabo, ibintu tubona bituje, Kongo ariyo twabonaga muri mu kwezi kwa buki, ivumbi riratumuka. Igihe Kongo tutaramenya aho byerekeze, bigeze i Burundi. Ubwo ijambo intakoreka niturikoresha turaba ntacyo tuvuze. Wowe ntushaka kurikoresha. Ubu urabona mutari intakoreka se? Oya, ntabwo turi. Kuki abo bantu bose Kubera babazengurutse iki? Nibyo nyine muhora nkubwiye. mufitanye ibibazo? Aha ni kuki iyo mujya kubaza ikibazo nk'icyo, sibyo, mugendera gusa ku magambo bavuga? Ibintu nk'ibi biba byanditse, nta n'umwe ujya ubizana ate dore uko mwigira intakoreka iyo babasabye ibintu mushyira mu bikorwa. Ese babangira iki ku gihe bahora Ibyo niwe bababeshyera? wabivuze, ngewe Ese ndagusobanurira kuki bababona nk'ababangamye buri munsi? Ndagusobanurira yuko wenda batuziza yuko twebwe tugerageza gushyira mu bikorwa uko ibintu biba byanditse bigaragaza Nibura se baba buretse basaba gato. kutabishyira mu bikorwa None mukabatenguha? se kuki bagera iwabo ibintu bashyizeho umukono bakaba nga kubishyira mu bikorwa? Ariko shaka amagambo meza ukoresha, utubwirire Abanyarwanda bumve impamvu ifatika idasimburwa mwaba ibihugu bibakikije mukunda guhora mufitanye ibyo mutumvikanye. Nakubwiye ko- Kanavuga ngo mwarwanye Oya, mutumvikanye. Nibyo Kurwana nakubwiye bizaba ko niyo u Rwanda rujya gusobanura ibibazo biba byaturutse hirya no hino, ntabwo rubivuga mu kirere, ntabwo rubivuga.